mugashira mwese ugasigara umeze wenyine cyo kintu kirababaza ariko ndakubwira ijambo imana imbwiye mirambwiye ngo umva humura imana igarutse ku buzima bwawe kugira ngo yongere kugotera abana batakurimbukana kugira ngo imana yongere kugotera umugabo kugira ngo adapfa ugasigara wenyine kugira ngo imana ikugotera umugore udafakara hari imana imanuye imbaraga zo kukurinda kukugota kugira ngo udakuka umutima abantu muri imisi mukutse umutima abantu muri imisi mu buzimana mwizengurutse muri shatse muri buze muvugije induru benshi mwikoreye amaboko ariko hari imana leta ya mandozo pere igaruye icyubahiro cyayo igaruye icyubahiro cyayo mu gihugu bamo igaruye icyubahiro cyanatuye igaruye icyubahiro cyayo muri iki gihugu cyangwa tudakorwa n'isoni cyangwa amahanga doduseka umva amabwire abaseka ni benshi abakishima ni benshi abanzi bawe ni benshi ariko imana ishyize hita irembo ryera TV Irembo ryera TV Deka tubasuhuze mwebwe mwese mudukurikiye bakunze Irembo ryera TV tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye hose rero ndabizi ko muri ishuti zacu z'akadasohoka hari abari mu Burayi hari abari mu Bwongereza ibihugu byinshi tutabona uko turondora ariko hari n'abahano iwacu mu Rwanda mwahisemo neza namwe mwumva mukunze kwinjira muri ririya rembo rero twabagereye ahantu duhuye n'umukozi w'Imana n'umuhanuzi uzwi cyane cyane kandi Imana ikoresha imirimo ikomeye turamusuye muri iki gitondo ngo tumubaze aho ibihe bigeze atubwire kandi na kera byabagaho ko umuntu ajya kureba bamenya noneho akazaba akababwira ati ibintu bimeze gutya turi mu bihe bitoroshye ariko twaje kureba umuhanuzi atubwire nk'ijisho ry'umuhanuzi uko biribuze kuba bigenda rero mubane natwe muri iki kiganiro kuva dutangiye kugeza dushoje ariko mbere yuko ntabicisha amatsiko ndagira ngo abanze abibwire amazina ye yombi muri bande ngo tubahe ikaze hano ku irembo ryera amazina yanjye nitwa Musabye Marianita ndo mudamu ndubatse mfite abana batatu n'umutware ndasenga ndo umukristo ndo umukozi w'Imana nkunda abantu bose ntarobanuye amadini yose abemera Imana bose ndabemera n'inshuti zanjye kandi mboneho no gusuhuza abantu muzakurikirana iki kiganiro muri hanze y'u Rwanda mu bihugu by'amahanga i Burayi ndabakunda muri inshuti nziza kandi ni ukuri Imana ijya ibaha umugisha mwamwitanze kugira ngo umuntu aturebe rero narinje ku irembo ryera kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana ariko nk'ubuhanuzi nshaka kugeza ku bantu mbakundishije ikiganiro kugira ngo tubane namwe Imana ibahe umugisha murakoze murakoze cyane ndagira ngo mbwire nawe wowe shuti yacu utarakora subscribe bigukundiye bikore ntacyo bitwaye kandi Imana ibigushoboze ugira uwo mutima hari n'abatagira n'uwo mutima ariko kubikora ndabizi ko birimo ingororano zawe rero tudatebye ndagira ngo n'ubundi tumuhe umwanya twumve icyo Imana idutumyeho muri uyu mwanya Imana irimo irohereza ubutumwa bwishi abantu nimwitegure uko ibihe bimeze tugiye kumva ijisho ry'umuhanuzi wari marabona kimwe ibihe reka dusenge Mana ndagushimiye kuko kugira neza kwawe haleluya kandi imbaraga zawe si za none zirasanzwe yego n'ubushize waturinze amenyo y'abasetsi haleluya n'ubushize waradutabaye waraturengeye topaya mandozo pere uri Imana turasabye kugira ngo umuntu wese ugiye kureba iki kiganiro yakira imbaraga zidasanzwe amanukirwe n'imbaraga yego abone icyubahiro cy'Imana kirema ibirenze ibyo twasaba We let talk about izina ryawe. Haleluya. Zigaragare ineza yawe ikore mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Karibu karibu. Murakoze cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana. Dusome muri Zaburi 124. Murongo umwe wonyine urahagije. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, ubwo abantu baduhagurukiraga baba baratumize burunguri tukiri bazima. Zaburi 124 umurongo wa kabiri gusa Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu ubwo abantu baduhagurukiraga baba baratumize burunguri tukiri bazima Imana ihimbazwe Imana ishimwe cyane Iyaba Uwiteka Imana atari we wabaye mu ruhande rwawe nzanye tema ivuga ngo Imana iri mu ruhande rwacu
Imana iri mu ruhande rwacu muri ibi bihe, Imana iri mu ruhande rwawe muri iki gihurimo, Imana iri mu ruhande rwawe muri iyi minsi ubona ibintu byahindutse cyane, impinduka zabaye nyinshi, ariko ndashimira Imana yera ko yari yaraduhaye amakuru. Dufite amakuru, njya nkunda kuririmba indirimbo ivuga ngo njya numva amakuru yo mu murwa, hari amakuru data tugezaho kugira ngo tubashe kumenya iby'iminsi izaza. Ayo makuru rero twari tuyafite kuva mu kwezi kwa mbere 2019 kugeza 2020, ndetse n'uyu mwaka dufite amakuru yawo. Ariko ndajya ngo nkubwire ngo Imana yabaye mu ruhande rwawe na n'isaha iracyahari, kandi nibutse abantu ko Imana ikiri mu ruhande rw'abantu bayo, bayo irabagose, iri kumwe nabo, ibanye nabo. Ni Imana ifite imbaraga cyane. Reka nkubwire aho ukurikiranye iki kiganiro, Imana irakuzi, imyicarire ikamenya imihagurukire, ikamenya imigendere yawe, bivuze ngo irakuzi, irakureba, izi ko ufite ishyaka ry'ibyiza. Ntago rero Imana yaguta, ijambo ry'Imana ritubwira ngo ntizata umuntu wayo iteka ryose. Imana iri kumwe n'umuntu wayo. Imana rero yabaye mu ruhande rwawe cyagiye mu myaka yatambutse, hari imyaka wanyuzemo irenze COVID. COVID ubundi ntago yagakwiye kuba n'ikibazo ku bantu cyangwa ngo ibe impamvu. Tuzi neza yuko Imana itunyuza mu ruganda kugira ngo tubabare, ariko ikaturindiramo. Abisiraheli bigeze baca mu butayu bazenguruka izo nkike ngo barayizenguruka kugeza urwego babona yuko bo bwabo birangiye, ariko Imana ngo yari iri mu ruhande rwabo. Haleluya, haleluya, Imana ihimbazwe. Imana iri mu ruhande rwawe nubwo ubona bidashoboka. Imana iri mu ruhande rwawe nubwo ubona abantu basa nk'abakwitaruye. Hari igihe ugeramo abantu bakegerayo ugasigarana n'Imana gusa. Haleluya, ongera wibuke uburyo Imana yabaye mu ruhande rwawe ubwo Satani yashatse kukumira burunguri. Hari igihe Satani yagukoresheje ibintu bikomeye cyane, rimwe na rimwe harimo n'ibibi byangwa n'amaso y'Uwiteka, ariko Imana iba mu ruhande rwawe. Haleluya, Imana ihimbazwe yuko itagiba kure y'abantu bayo. Umuntu wayo iramukunda, iramwemera, kandi ngo mu bibaho byose iramukurikirana. Haleluya, ndaguha itangazo rivuga ngo Imana iri mu ruhande rwawe. COVID yaza, COVID yashyuha, haza intambara, haza induru, Imana iri mu ruhande rwawe. Umva wa mama, Imana iri mu ruhande rwawe. Wa mugabo, Imana iri mu ruhande rwawe. Umva nkubwire witinya. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo mbabwire uburyo Imana yabaye mu ruhande rwacu, tubona imbaraga z'Imana yabaye mu ruhande rwacu. Dukodesha, hari igihe rimwe twakodesheje ahantu Kacyiru twabaga, igihe kimwe umuntu aza kudusamburiraho inzu nyir'inzu, twaramwishyuye nta deni tumurimo. Ni ubuhamya nshaka kubaha butoya, ariko nabonye imbaraga z'Imana. Nshuti yanjye, icyo Imana yakuvuzeho, icyo Imana yakubwiye, nta hantu kizimuka, ntabwo cyo kimuka, ahubwo kiguma hamwe kandi kikarinda na nyiracyo. Amina, Imana ihimbazwe. Tujye, nari nagiye ahantu mu kazi gukora, noneho umutware wanjye nawe yagiye mu kazi, ariko njye kumva numva umukozi araduhamagara tubwira ngo ya nzu tubamo yose barayisambuye. Duhamagara nyir'inzu turamubaza ni iyihe mpamvu usambuye inzu kandi uzi ko tuyibamo. Arangije aratubwira ngo namubwiye ngo akuraho ryabati, mwambwiye riva, akuraho inzu yose, akuraho amabati yose. Ariko twabonye ubuntu bw'Imana. Amina, nibutse n'abantu bafite abantu bakodesha, mwakabyara mwe mujye mworohera abantu, kuko nawe ntago uzi icyo azaba cyo. Imana igitugirira neza. Ubwo ngubwo nyine twaratashye, dutaha kubagaho, turaza dusanga inzu yose, ibintu byose byabaye itaka, ibintu byose byabaye imicanga, ibiryo byabaye imicanga, uburiri bwabaye itaka. Turakunguta, turimuka, twaraye twimutse. Reka mbabwire, Imana ijya yemera yuko uzenguruka, ariko ikabizi neza yuko hari ahantu uzacyamikira. Imana ishimwe. No ku Bisirayeli byababayeho, tuguze amafaranga, nta mafaranga twari dufite, ntitwari tuzi niyo tujya. Icyo gihe twahise twimuka tujya mu Kabagari, ariko ari abantu batugurije amafaranga 120,000. Imana ishimwe cyane. Imana igitugirira neza. Reka mbabwire, mu nshuti ufite harimo inshuti Imana yasigaje kugira ngo izagire ikigufasha mu gihe kigoranye, mu gihe gikomeye. Umva nkubwire inshuti yanjye, ntukavuge ngo Imana yarakuretse, abantu barakuretse. Hoya, hari uwo Imana yasigaje ngo izamukoreshe mu gihe byakuyobeye. Hari umuntu Imana yasigaje kugira ngo azagufashe mu bintu bikomeye kandi wowe utatekerezaga. Uwo mugabo ndamushimira
cyane Imana imu mugisha sinjya mwibagirwa kuko yaradutabaye tuguriza amafaranga twimuka iryo joro abakomisioneri baraye badushakira inzu turimuka kubera iki ntago ari kuguma ahantu basambuye kandi abantu barimo ntago ari kuguma mwitaka nguri ryamemo twaravuze tutireka twimuke nari natwite nkuriwe umva meze nabi ndemerewe ariko Imana reka mbabwire Imana yacu ni umukozi w'umuhanga Imana yacu ikuzengurutsa hose izi neza yuko aho uzacyamikira aha hari byanze bikunze turagenda turimuka twimuka iryo joro ubundi nyena nimenyereye kwimuka saa 8 najyaga mbwira umutware nyahamugabo ngo rero nubwo turi mu butayu tuzenguruka ariko tujye tugenda kare kujya nko tubone nuko turi buze kuryama kuko hari giye wimuka ukabura kuryama bitewe n'iki butewe n'igihe wagendeye ukarara hejuru y'ibintu twe rero twagendaga saa 8 kugira ngo nibura saa 12 tujye twamaze kubona n'isafuriya hiri murabizi ko kwimuka biryana reka mbabwira ubukode buraryana ariko ndinginga abantu mufite abapanga imwuka byaramwe muborohere kandi mububahe ejo Imana yabagirira neza namwe bakaba babati zinzu bira kwari ugutira rega kwari ugutira wa mugabo yajyaga tubwira ngo nta kiza tuzabona ntago Imana izatugirira neza bitewe n'igihe twari tumaranye mu nzu ye ariko yaratunguwe reka nkubwire hari Imana igitera umuntu gutungurwa bitewe n'ijambo yakuvuzeho ijambo Imana yavuze ku buzima bwawe rijya ritungura abantu rijya haleluya rijya rituma umuntu atungurwa n'ibyawe yajyaga tubwira ngo ariko buriya ngo abantu ngo babyaye kenshi aribwo bagishyingirwa ngo bira nukubura ubwenge ngo nuko babona bagenda ngo abantu bize ngo burya ngo hari igihe babura ubwenge kandi nawe yari afite abana benshi ariko bitewe n'igihe nyine uri mubwirwa amagambo yose njya mbwira abantu nkababwira ngo jya utega amatwi wumve ahubwo ukuremo icyo kubwira Imana haleluya reka mbabwire twabonye ubuntu bw'Imana tubona ineza y'Imana njya wundi njya nkunda kubwira abantu ngo mujye mureka mvuga Imana neza narayibonye ndi mfubyi ndi ndushyi ahantu kakiro abantu baranze cyane nigeze ncuruza tuvugane tuvugane murazizi za demirisisi nacuruje tuvugane nkajya nyibunza za yerika ku kigo cy'amashuri icyo giye kaminuza yari igihari abanyeshuri bawo ndabashimira cyane mwajyaga munteza imbere ariko nakoraga umudamu umwe akajya ncunaguza ari giye nashyiragamo amafaranga nkashiduka nashyizemo menshi nkahomba twajya kubara nkasanga nsigaranye nk'amafaranga ku mushahara wanjye 400 kandi yampembaga 15 cyari ikintu gikomeye nacyo cyaranyigishije ariko hari igihe umuntu agukorera ikintu kugira ngo uzige umenye n'ubwenge kubera gucuruza n'uburushyi no kwiga nkabifatanya byose ariko nabonye neza y'Imana haleluya noneho akajya mbwira ngo reka nkubwire ngo nuhomba uzanyishyura ngo nzajya ngukata nkabyemera hari igihe yankataga nkasigara na 4 ku 15 ariko ndamushimira ko nawe yatumye menya ubwenge w'akazi kose nagakora igihe kimwe nigeze ncuruza amafu nyavana i Burundi ncuruzanya n'abantu bameze nk'abesikora ariko banyigisha ubwenge nkajya nanababwiririza mu buryo inshuti yanjye hari ahantu Imana ikwinjiza kugira ngo uzanabwirizemo n'abantu mfite ubuhamya bwinshi ariko ndagira ngo mbabwire ko Imana yabaye mu ruhande rwacu kuva uyu mwaka watangira bene data hari inzara yagombaga kukwica ariko ugeze zisaha uracyarya kubera Imana kugeza uyu mwanya uracyarya Imana yabaye mu ruhande rwawe Imana yarakurengeye Imana yarakugose najyaga ndanguza amafu mu mashyirahamwe abantu babo baranzi ariko nkakorana n'umuntu w'umudamu akajya ncunaguza nyine kubera ko ari wanyerekaga akazi nibwo nari nkitangira ubwo ni 2018 2019 ariko numvaga mfite ishyaka ryo kuzagiraho ngera kuko numvaga gukora umurimo w'Imana ntakora bimbangamira nicyo cyatumye mpaguruka ndakora ariko nabonye ineza y'Imana mbonaho abantu bagambanira abantu bari kumwe mbonaho umuntu agucenga akajya gucuruza ku biciro bye kandi azi neza yuko mwazanye ibintu bimwe aho ngaho nahigisha ishuri rikomeye cyane ariko niga ko ngomba gukunda umuntu niyo yaba ncenga akajya ncerenga akagenda akajya ku bantu bitwa ko ari abakiriya banjye akabagurisha ku biciro byo hejuru nazana nanjye nkabibatera makeya bakanseka bakambwa bati se ko uriya mudamu yaduhereye ku giciro kimeze gutya wowe ukaba uduhereye ku kimeze gutya bimeze bite nkabwira nti njye simbizi jyewe indashaka kunguka yangaya we afite ayandashaka ariko ibyo byose biberaho kugira ngo wige reka nkubwire Imana itari mu ruhande rwawe waseba mama Imana itari mu ruhande rwawe umva wakorwa n'isoni
rero ndagira ngo mbabwire ibihe tugezemo nibyo kubana n'Imana neza ubundi ukayirindira ubundi se ufite icyo wakora muri iyi minsi nta kintu wakora muri iyi minsi nta kintu wahindura muri iyi minsi nta nica abantu bakumarira ariko data wo mwijo haleluya hajya tegeka agafata baba ndi yasigaje ku ruhande bakamenya kugihari Imana ishimwe Imana ihimbazwe hari abantu bajye kukugarukira kubera yuko Imana yabasigaje bajyanywe n'igihe bajyanywa n'abantu uziko inshuti zijya ziduteranya umuntu akakuvuga uko utari umuntu akakubeshyera umuntu akakugambanira umuntu akavuga yuko uri nta kigenda ariko wa undi abibwiye akagenda akabyigaho haleluya kubera makuru yamuhaye atariyo yamara kubyigaho ijuru rikamubwira ngo subirayo genda n'ukuri baramubeshyeye n'ukuri baramurenganyije n'ukuri byo muvuga sibyo iyo ni Imana igi bikora reka nkubwire rero nshuti yanjye ngiye kukwigisha akantu ko gusenga Imana kugeza ubwo abakwanze bagaruka Imana ihimbazwe dufite igihe tujya tugeramo umuntu wese akakubonamo ikibazo ariko atari ukuri ikibazo ahubwo ari igihe kijya gitegeka umuntu akaguhunga nta mpamvu igihe kijya gitegeka umuntu akakubeshyera kuri umweskoro kandi utariwe akakubeshyera kuri umujura kandi utarabyigeze reka nkubwire igihe cy'Imana iyo kigeze haleluya igihe cy'Imana iyo kigeze babandi Imana ibatumaho iragenda ikabaha amakuru kababwira ngo ariko ubundi ko wataye mama Liza amutereye iki ubundi ko wamuretse ubundi ko mwajyaga muganira iby'ururutse umutima kuki wagiye ariko ngera ikamugarura ikamubwira ngo garuka Haleluya Imana ihimbazwe ko Imana igituba mu ruhande nubwo ababisha baba bahari ariko bashaka kutumira burunguri Imana ikabadukiza Imana ishimwe ikadukiza amaboko y'ibitavuga Imana ikagukiza amaboko ya babandi bahaguruka bagira ngo barwanye ubuzima bwawe Haleluya Haleluya reka nkubwire mu mbeho nyinshi Imana igufubika mu gihe cy'umuyaga w'iteka rawufata akawukumira ukaguca hejuru kandi wagakwe kugusatira ukaguhuhuka gutwara oya Imana ikagufata haleluya nagiye mbona uburyo Imana yohereza marayika kamuhagarara impande ababisha ari benshi ndyarya ari nyinshi ndetse bagakwiye no kugira ngo bambone nasebye ariko Imana igahagarara mu ruhande rw'ikanyimya ngo ndi kumwe nawe haleluya ndashaka kukubwira ijwi ry'Imana rihorana n'abantu bayo iryo jwi rero ntirijya riceceka mu gihe cya covid riravuga mu gihe kigorane riravuga kandi si ukuvuga gusa riranakora riragabura rirambika risiga giza ritera icyubahiro haleluya kwa data dufite ubutware kandi dufite ubushobozi iyo twizeye amagambo ye uko yayatubwiye haleluya haleluya ijambo Imana ivuze iraririnda abarozi bahari hari igihe umuntu ajya kuroga ariko akakuroga azi neza yuko ugomba gupfa nigeze nturana n'abantu bantega ibitegano ngeze aho niga sisteme Imana irambwira ngo ntuzongere na gato kujya utaka ahubwo ujye ufata aho ugeze babiguteze uhagarare bagire ngo ni ukwema kuko yajyaga ntega agahagara no ku muryango ngo arebe ko ncumbagira nkabwira ibyo bintu ndenze nkabibwira ntumva mbabwire mufite aho mwaturutse mufite aho muva mufite n'uwabatumye none aha gatatu mwagezeyo njye ntago nshaka gucumbagira kugira ngo atanseka haleluya hari imbaraga z'Imana umuntu ahabwa agasigara ari inshuti n'abagome uguzi ko yantegaga kandi abana b'imbasengera barabuze utuzi bakatubona barabuze ngo bakubaka ariko ndababwira imbaraga z'Imana zijya zitubeshaho no mu gihe abantu bakuroga no mu gihe abantu bashaka kukwica haleluya ni zimwe ziduhagarara mu ruhande ni zimwe zibana nawe ni zimwe zikigufasha muri icyo gihugu nturagisohokamo wabuze ibyangombwa nturabibona ariko uracyahari iyo ni Imana rero izo ni imbaraga z'Imana nizo zikikubeshejeho hari igihe wacitse intege uravuga uti noneho ndatashye nsubiye iwacu hoya ariko ma reka nkubwire igakuguma hamwe ubundi ubwire ibikorwa wanya ubwira amajwi ya satani ngo hoya ntacyo nzaba sinzakurwa n'isoni sinzamwara sinzaseba hari imbaraga zingose kandi zo nizeye nizo ziri kumwe nanjye zizanambeshaho haleluya narangiza nkatambuka ageze aho ngo asigara avuga ngo nanjye ndaroga kubera iki ibyo bakora iyo bitakwishe basigara babona ufite izindi mbaraga haleluya hari imbaraga z'Imana zibeshaho no mu rupfu
zibeshaho no mugiye abantu bakurwanya baguhagurukira bakureba bakakwanga nta mpamvu izo rero nizugumana nazo imana ikagenda iguha gaciro gake gake baba ndi bakagaruka mva reka nkubwire hari inshuti imana igiye kugarura ku buzima bwawe zimwe zigiyeyo zimwe zagutaye zimwe zakuretse zimwe zabonaga nta kizaguturukaho cyiza zimwe zibona yuko bya ibyawe byarangiye haleluya reka mbabwire nigeze nge ahantu biti cyangugu njya gusengera ku mashyuza ariko imana ivugana nanjye abundi hari ijwi twumva ritari ry'abantu rimwe nyine uvugana naryo ikakubwira ikaguha makuru imana ikagimbwira ngo ndi imana yawe nzabana nawe nzaba ubwoko bwanjye kandi mu mahanga yose bazamenya kuri imana reka mbabwire iryo jwi nturikeneye muri izi saha Nukeneye kubona Imana ikugirira neza. Nukeneye kuvugana n'Imana. Reka nkubwire, kurikirana iki kiganiro. Irembo ryera riragukingurira imiryango, rirakwereka inzira, rirakwereka gukiranuka kw'Imana, riraguha ubuhamya. Haleluya! Riragukomeza, rirongera kuguteza intambwe, rirongera kuguhagurutsa. Imana yo mu ijuru iri kumwe n'abantu bayo. Umuja wa Aburahamu, Hagayi njya mwigiraho ibintu byinshi cyane. Bamwirukanye ahetse Ishimayeli yageze ngo mu butayu aho umwumu mufata iryo jambo njya ndikunda ngo umwumu uramufata inyota irabica inzara irabica ngaterura Ishimayeli ngo aramutereka ahantu ngo aramwitegera kugira ngo adapfa areba Haleluya ngariko ngabwira Imana ngo Mana nago wibuka ku mwana avuka ku isezerano avuka ku muntu wavuganye nawe ngo Imana iramwitegereza ngireba marira y'uwo mwana Ubundi hari amagambo menshi uvuga mu kibazo ntiyumvikane ariko ikitegereza cya kibazo cya kindi nyine uri muvuga ikaba ari kiza gukora ngiritegereza yitegereza amarira y'uwo mwana ngirangije ngibwira Hagayi ibwira Hagayi iramubwira ngo Hagayi itegereze neza hari ahantu ngihare miriba iriba rikomeye cyane iriba ryatumye imana ishimwe cyane iriba ryatumye imana ikora ibitangaza iriba ryatumye imana yongera kubafukurira iriba ngo baranywa na Ishimayeli bashira inyota iryo niryo riba imana ije kugufukurira iryo niryo riba imana ije gutegeka iryo niryo riba imana ije gushyiraho iryo niryo riba imana ije gutegeka iryo niryo riba imana ije kongera kukuremera imana ifukuyiriba mama ifukuyiriba ari kumara inyota muri covid mu bidashoboka amafaranga yashize muri business zawe zarangiye imana iremyiriba imana ikoze ikidasanzwe imana itabaye ubuzima bwawe wabonaga burangiye aho ngaho niho imana yiherereje icyubahiro ngiramubwira ngo mbese Hagayi ubonye yuko imbaraga zanjye zitarangiye ngo iryo riba ryitarariro risobanura ngo ryafukuwe n'Uwiteka Asenga isengesha bangindeba nayiboneye naha iranyibutse ingirire neza umva nkubwire mama hari imana igira neza mu gihe byarangiye hari imana itabara mu gihe bidashoboka hari imana ishyiraho ibita itari biriho hari imana itanga kubaho abantu barimo bapfa iyo ngiyo niyo nkubwira ni iki guhagaza impande imana iri mu ruhande rwawe wa musorewe imana iri mu ruhande rwawe wa mugabo we iri mu ruhande rwawe nubwo ubona hari ibyakwitaruye imana ishimwe imana ibagirire neza shuti yanjye hari ibintu byagupfuye umusatsi muri iyi minsi umusatsi uragushirana usigara uru ruhara agakiza karagiye agakiza karatakaye ntukibona imbaraga z'Imana waziboneye mu mafaranga ucuruza ukunguka usigaye ucuruza ugahomba ariko ndagira ngo nkubwire ngo ibyagupfuye umusatsi Kristo yongeye kuwumeza haleluya Samusoni byamubayeho bimubaho bamunogoramo amaso ariko ngo Imana yihesha icyubahiro ku munota wa nyuma Imana yongera kugarura imbaraga haleluya Imana irawumeza ntibabimenya bagira ngo ni ibyashize bategereza ibyarangiye ariko ngo Imana ikora igitangaza muri stade aho bari bari ndire yuko ari bupfe nabi imbaraga zamushiranye ngo Imana imugaruramo intege atangira kubwira abavandimwe be ngo mwegereyo ndumva hari kigiye kuba nanjye ndumva hari kigiye kuba muri iki gihugu cyacu Imana ikadukiza intambara y'indwara ya covid haleluya hari Imana imanuye imbaraga kugira ngo yitse akagashuru kari kagiye gutembana benshi mudayimoni yaragiye kwiba abantu mudayimoni yarahagurukiye abantu satani yaragize ngo adukoze isoni amahanga dukobe ariko hari imbaraga Imana imanuye kugira ngo inetralize imbaraga za covid tudakorwa n'isoni tutamwara tudakinduka tudapfa dukenyutse haleluya rota sayamando reka nkubwira
ukurikiranye icano ndagira ngo nkubwire imbaraga zirinda imbaraga zije kukugota nubwo hari indwara nubwo urwasha abavandimwe nubwo hari inshuti zirwaye nubwo hari abababaye bene wanyu hari imana ije kubagota ikabakiza amaboko akomeye maboko y'abadayimoni maboko y'ibibi maboko y'urupfu maboko y'urwara le retirement amaboko y'ibibashikamira imana ishimwe imana ishyizeho itegeko kugira ngo ibagote ishyizeho itegeko kugira ngo ibarinde ishyizeho itegeko ngo bongere babaho hari abantu imana inyeretse mwasigaye muri imbarwa n'abari basigaye bari bashize imana ivuganye nawe ngo ibahaye kubaho kugira ngo udasigara umeze nk'igiti cyakokotse imana ibahaye kubaho kugira ngo udasigara umeze nka nyakamwe uzi gusigara uri nyakamwe nyambwira abantu nkababwira ngo reka mbabwire mu kintu kibaho mu gukokoka mugashira mwese ugasigara umeze wenyine icyo kintu kirababaza ariko ndakubwira ijambo imana imbwiye nirambwiye ngo umva humura imana igarutse ku buzima bwawe kugira ngo yongere kugotera abana batakurimbukana kugira ngo imana yongere kugotera umugabo kugira ngo adapfa ugasigara wenyine kugira ngo imana ikugotere umugore udafakara hari imana imanuye imbaraga zo kukurinda kukugota kugira ngo udakuka umutima abantu muri iminsi mukutse umutima abantu muri iminsi mubuzimana mwizengurutseho murishatse muribuze muvugije induru benshi mwikoreye amaboko ariko hari imana leta ya mandozo pere igaruye icyubahiro cyayo igaruye icyubahiro cyayo mu gihugu ubamo igaruye icyubahiro cyayo natuye igaruye icyubahiro cyayo muri iki gihugu kugira ngo tudakorwa n'isoni kugira ngo amahanga aduseka umva amabwire abaseka ni benshi abakishima ni benshi abanzi bawe ni benshi ariko imana ishyizeho itegeko haleluya haleluya kristu karuhura ari ukiranuka ahagaze ku bitugu byawe kugira ngo inkozi z'ibibi zitagukubita amahanga atagusekera bana b'abantu batishima dusenga imana imana ishimwe mbese witegwe gusengana nanjye ku irembo ryera hari imbaraga zibohora hari imbaraga zikiza imana ikiza urubwa mama urubwa rukuru ari rwinshi ariko uhita akajya rubwa ngo muceceke namanutse haleluya imana ije abantu bose barabimenya yije amahanga arabimenya yije abanzi bawe barabimenya bagahita bacecekera rimwe ahubwo bagahindura bakavuga ngo ni imana haleluya bamwe bakakubwira ngo twaragusengeraga nyamara n'imana yaguhagazeho kugira ngo udakorwa n'isoni tujye gusenga imana urwandiko wari uzi imana iraguhaye agaciro wabuze imana irakaguhaye abitwa ko baguhemukiye baragarutse kandi bagiye ku nshuti zawe abirwa bakuvuga kuri nta kigenda bagiye kubona ko ufite ikigenda haleluya ibyo byose imana ije igitegeka wari umuruho bari abagome abari abanzi bawe ubundi reka mbabwire satani niwe mwanzi w'ibyiza naho ibindi byose ni ubusa igihe kijya gitambuka kikagusiga ariko imana ikabana nawe kristu ni karuhura ongera umwizere imana ishoboye byose ongera uyizere kandi none ahangaha imana ishyizeho itegeko ngo wambuke icyo gikombe kandi akababaro kazarangira habeho kubona imana dusenge turagushimira uwiteka haleluya uri imana izimiza imigambi y'abadayimoni topa ya mando uri imana ikuraho ihungabana uri imana ibwira abantu ngo ndiyiziye kandi yujura akora yujura ategeka yuza ushyiraho ndetse ukanakuraho terabwoba rya satani ni ryinshi umuyaga ni mwinshi w'ishuheri ariko ijambo ryera tuvuga ngo dukiza muri byose garagara kuri aba bantu biyereke imbaraga zawe zibabeho utware bwawe bubabeho ubagoteshe umucyo umwijima uhunge kandi turagushimiye kushyizeho itegeko ry'ibitavuga imana bikigirayo ahubwo imbaraga zawe zikagota aba bantu mucyo w'imana ukaboneka uyu muntu wari urwaye amaso turamusengeye none iki gishashi nikive ku maso ye uyu muntu wari ukutse umutima imbaraga zawe zimukozeho tware bwawe mukozeho topa ya mando uyu muntu wari ubuze ubwishingizi uri imana imumuhaye uyu muntu wari ufite keredi y'amafaranga y'inzabamo kubera igihe bamuhaye azishyurira abona azapfa atayashoje ariko urambwiye ngo urategetse kandi ushyizeho ubwishyu kuko uri imana yishyurira umuntu akazabona ineza y'imana no mu gihe cye urakarama hataya mando ndagushimiye ko umuntu wari urwaye ibihaha kandi uri imana imukijije kugira ngo abone ubuntu bwawe bamubwiye ko birimo amazi ndetse bamubwiye ko bazajya bamuvoma ariko utanze kubaho haleluya utanze kubaho ishuri rirarangiye muri uyu muryango kuko bakunda irembo ryera uri imana ibatabaye uri imana ibegereye kandi
Imana ndagushimiye kubamukije iki kiraro ndetse n'iki gikombe rugamba rurarangiye habayeho kubona Imana tuguhaye icyubahiro kubwo ubuntu bwawe n'ibitangaza ukoze ku bantu bawe amen.